Nejejwe no kongera guhurira hano tuje mu cyiciro cya gatanu cy'intore mu ikoranabuhanga cy'indashyikirwa, ariko mwaje mugomba kuzava no mwabaye indashyikirwa. So iminsi ikurikiraho turaba turimo kunyuzwa mu itorero rizatugeza ku byo abandi batubanjirije aha ngaha babonye, mwumvise, twishimira. Guhera ejo intore nibwo zageze muri Nkumba, ikigo cy'ubutore, zigera kuri 552, ziturutse mu ntara y'Iburengerazuba n'Amajyepfo. Umwihariko w'iri torero rero giteguza ko rizaba umusingi w'impinduka nziza mu mikorere ya Digital Ambassadors. Gushimira gushimira abashyitsi bacu, tubashimire. Turabashimira ko mwitabiriye, ariko mwo kuzaba ba bandi bitabira bagataha gutyo, ahubwo muzabe abitabira bagakurikira amasomo neza yose nta na rimwe, hanyuma mukazagira ubumenyi bwiza buzabafasha koko kuba digital ambassadors aho mukorera, aho mutuye, mu tugari iwanyu. Reka iri torero rizabe itorero ryo gufatiramo ingamba. Ndabizi yuko mu itorero habamo icyiciro cyo guhiga. Turizera yuko muzafata ingamba zizafasha u Rwanda kwihuta mu iterambere. Iri torero ryiteze ibintu byinshi cyane, kuko rizamfasha ahari mu kagari no ku mudugudu. Akenshi niho dusanga abaturage, hari indangagaciro zigomba kundanga kugira ngo umuturage nigishe ikoranabuhanga anyiyumvemo, kandi ibyinshi nzabyigira hano mu itorero. Akenshi wasangaga nubwo tubigisha, ariko nanjye ubwanjye hari ibyo mba ntasobanukiwe, ariko kuba naje hano mu itorero, nzi ko ninsubira hariya muri kominote hari icyo nzigisha, hari uburyo nzigishamo bitandukanye n'uko nakoraga mbere ntaraza hano mu itorero. Ngomba kuba noneho mfite morale iruta iya mbere, ngomba kuba ndi intore noneho yanabitorejwe, atari ibyo ku izina gusa. Rero ibintu byinshi bigomba guhinduka, kubera yuko nyine hano nzakura inyigisho nyinshi. Rero inyigisho uba ugomba no kuzigisha abandi batabonye amahirwe yo kugera aho wowe watorejwe. Iri torero ryagiyeho kugira ngo rifashe Abanyarwanda kugira ubumenyi bukenewe. Batozwaga amateka y'igihugu, igihugu cy'u Rwanda cyabayeho giti, gukunda igihugu, kubana neza n'abandi, kubaha no gutekereza neza no kugira gute. Nyuma y'itorero haba graduation ikomeye cyane, bituma ariho baprokaramaga bati uyu nguyu tumushinze ibi n'ibi, ariko noneho abasigaye bose bagasubira mu ngo zabo bakitegura kurengera igihugu igihe cyaba cyatewe. Intandaro rero yo gusenyuka kw'itorero, haragiye higishwa amacakubiri, birinda bigera kuri jenoside yakorewe Abatutsi. Amahirwe abana b'Abanyarwanda abari mu gihugu n'abari hanze babonye yuko igihugu cy'u Rwanda kigomba gucungurwa. Kigomba kugira gute? Nivuga gucungurwa mumve no kubohorwa. Ku itariki ya 16 z'ukwezi kwa 11 mu mwaka w'ibihumbi bibiri na karindwi, itorero His Excellency ararigarura. Turashimira ubuyobozi bwiza bw'igihugu burangajwe imbere ya Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, butanga amahirwe kuri bose, ukanashishikariza Abanyarwanda kurangwa n'umuco indangagaciro nyarwanda. Twizeye ko rizaba itangiriro ry'impinduka mu mikorere, mu myitwarire, n'ubundi mwari musanzwe mufite myiza, ariko izarushaho kuba myiza. Mwari musanzwe mufite gusobanukirwa, ariko muzarushaho gusobanukirwa birenze n'ibyo mwari muzi. Namwe mungeri.